batwirukanye mu nzu ubuzima bwarahindutse ubuzima bwabaye bubi ariko ndasaba bagira neza ko bakongera bakadufasha hano no amaze no gupfa ibibazo byarakomeje birankurikirana abantu bo mu muryango wiwe baranyukana amaze habe no kuwa ngo wenda reka tumuhe n'impamvu kuko yararwaje umuntu Muri ubuzima tubayeho kuri iyi si duhura n'imbogamizi zitandukanye zituma tubaho dufite ubwoba bw'indwara gutandukana n'abo dukunda abo twashakanye ubukene ndetse n'ibindi byinshi papa ndagukunda nsabye imana ngo uzakire uduhahire yongere tujye duhage ubone n'amafaranga y'ishuri ariko si haba hari ikintu cyatuma umuntu atekereza gupfa ko byaruta kubaho yangane papa Ibi ni ibintu abenshi muri twe byagora gutekerezaho gusa mu mezi make ashize ibi byabaye ku muvandimwe wacu Byiringiro Fred umugabo wifuje urupfu ariko akarubura bitewe n'uburwayi bwari bwaramuzahaje muganga yarazaga agakomanga hano ukagira gutyo akumirwa ati wa mwana warapfuye ibintu byarabakumiranye cyane muri uyu muryango kugeza ndetse nubwo umwana we w'umukobwa nawe asaba Imana kwihamagara papa we kugira ngo aruhuke agahinda yaramaranye igihe ndetse n'umuryango uruhuke bitewe n'uburyo umubyeyi wabo babonaga arimbye ndetse ababara cyane bitewe n'igihe kinini yaramaze ku buriri atabasha kubyuka yaraharimbiye sibyo gusa kubera ko n'umugore we yararwaye ndetse uburwayi bwaje gukomera kugera ubwo bumwica amatwi kuva ubwo ntiyongera kumva ukundi simaguruka ntabwo yumva uyu nguyu niwe uba utwumvira kaza kamwira gutyo umwana niwe udukurikiranye hafi yadari nk'iyo agiye ku ishuri ni ibyo nyine uyu mwana wabo w'umukobwa niwe wasigaye hagati yabo abafasha kumvikana dusura uyu muryango ku nshuro ya mbere Fred yararyamye ku gitanda adashobora kwibyutsa cyangwa ngo agire icyo yakwifasha umugore we niwe wakoraga byose akita ku mugabo we akamwuhagira akamugaburira ndetse n'ibindi binyuze ku rubuga rwa givinglife.com abantu bakusanyije amafaranga yo kumufasha kwivuza neza nyuma ubuzima bwa Fred bwongeye kumera neza Afrimax n'abashimimani babigisha mana simfite kurabashi inzu yabo barayisannye n'umugore we abona igishoro cyo gutangira ubucuruzi buciriritse muri iki gihe ibintu byari bimeze neza kandi n'umuryango wishimye twarabasuye tubashyira n'ibicuruzwa byo gushyira muri butike aho Fred n'umugore we bacururizaga abana basubiye mu ishuri Fred nawe yagendaga yoroherwa muri iki gihe ijambo ryari muri ku mutima ko ari ugushimira buri muntu wamufashije we n'umuryango we ubuzima bwabo bukabasha guhinduka Imana ibongerere ibakubire karindwi giving life Imana ibahe imigisha kubw'inkunga mumaye n'abanyumva bose mu by'ukuri ukomeze musengere ariko mu byumweru bike bishize inkuru itari nziza yatugezeho nuko dufata umwanzuro wo kujya gusura nanone uyu muryango dusanga ari uku bimeze nanone amaze no gupfa ibibazo byarakomeje birankurikirana abantu bo mu muryango wiwe baranyukana amaze habe no kuwa ngo wenda reka tumuhe n'impamvu kuko yararwaje umuntu yitwa Ingabire Alexia akaba umugore wa Fred ndetse na mama w'umutoni Belize ubwo duheruka kubasura yari yishimye aseka akanyuza amakarira amarira y'ibyishimo uyu munsi arijimye mu maso inseko twamusanganye ubwo twaherukagayo yabyaye indoro y'agahinda ibi ntagitangaza kubera ko umugabo we babanye neza bakundana bakamarana imyaka myinshi yaje gupfa nuvuga ngo nukwarapfuye nta kintu kino ntazambigiza mbwira kuna giye kumusura nsanga yageze muri koma hari mu kwezi kwa karindwi mwaka 2022 uburwayi bwa Fred bwarushijeho kumera nabi indwara yarasanganywe z'impyiko n'ibihaha zarushijeho gukomera bahise bamujyana igitaraganya kwa muganga agezeyo abaganga bakoze ibishoboka byose ariko ntibyagira icyo bitanga kugeza ubwo agiye muri koma kuva ubwo ntiyongeye kuba muzima ukundi kuko yahasize ubuzima mu minsi ya nyuma tekenze gute ngo Fred yarafashwe mu minsi ya nyuma ajya kwa muganga Fred mu minsi ya nyuma yararwaye cyane tumujyana kwa muganga ariko uko najyaga kwa muganga kumusura nasangaga uburwayi bwarushijeho gukomera
kugeza ubwo agiye muri koma. N'umunsi yapfiriyeho nta jambo rya nyuma yatubwiye kubera ko yari ari muri koma. Nubwo umugabo we yitahiye nyuma y'urugamba ruturoshye rw'ubuzima, ubu umugore we arakomeye kandi afite icyizere. Bari bafite inzu ndetse n'ubucuruzi bwari bugikora nubwo COVID-19 isa n'iyabushegeshe. Abana be babiri baracyabasha kujya ku ishuri. None wamaze no gupfa, ibibazo byarakomeje birankurikirana. Ubuzima turimo uyu munsi ntibworoshye. Nta kazi mfite, n'utwo ngerageza gukora n'utwo gutuma abana banjye bataburara. Ubu ndi kugorwa no kubona ay'ubukode kandi no kubona ibikoresho by'ishuri by'abana birangura. Urabona n'abana barananutse. Fred akiriho yatuguriraga amata ariko ubu ntitwayabona. Si yo gusa ahubwo n'ibiryo si nk'ibyo twaryaga. Ibyabaye kuri uyu muryango ni ibitangaza. Binyuze mu nkunga bahawe n'abakunzi ba Afrimax, Alexia na Fred bari barabashije kuvugurura inzu yabo. Iyi niyo yari yizeye ko izabiye n'abana be burundu ntibangare ngo bajye ku gasozi. Nyamara siko byagenze, nta nubwo ariko bimeze uyu munsi. None wamaze no gupfa, ibibazo byarakomeje birankurikirana. Abantu bo mu muryango wiwe baranyukana. Yamaze kunywa, habe no kuba ngo wenda reka tumuhe n'impamvu kuko yararwaje umuntu. Noneho bamaze kunyirukana umuturanyi kuko ari inshuti ya Fred, arabibona ndabaza ndabimutakira, arambwira ngo agiye kuba ntije inzu yo kubamo. Ankiza inzu, arambwira nzagutiza amezi atatu nurangiza uzishakire ukuntu wakodesha. Uyu ni Mukamurala Olive. Ni mama Alexia akaba na nyirakuru wa Belize. Avuga ko nyuma y'urupfu rwa Fred, umuryango we waje kwirukana Alexia mu nzu. Ubu asigaye atuye mu nzu akodesha. Njyewe nitwa Mukamurara Olivier. Mbere babagano habi ariko abakunzi ba Afrimax bamaze kubafasha bavuguruye inzu yabo nubwo Fred yari arwaye. Ikibabaje cyane ni uko ibintu byose byakozwe n'abakunzi ba Afrimax byateshejwe agaciro kubera ko umugore wa Fred yahise yirukanwa mu nzu n'umuryango wa Fred, wakaba asigaye akodesha kandi nta n'amafaranga afite yo kwishyura ubukode. None ubu ngubu ndabashima rwose. Mu bagizweho ingaruka zikomeye n'ibi byose, n'abana ba Fred batakibasha no kujya ku ishuri mu buryo buboroheye. Uyu ni Mutoni wa Se Belize, umukobwa mukuru wa Fred. Nubwo akiri umwana muto bwose, ariko ibiba byose ababibona ndetse n'ibibazo bikomeye bihari arabizi. Niyo mpamvu asaba abagira neza gukomeza kumufashiriza umuryango. Nitwa Mutoni wa Se Belize. Ndashaka gushimira umuryango mugari w'abakunzi ba Afrimax TV bafashije papa kwivuza nubwo yaje gupfa. Ndashimira abantu bose banyishyuriye amafaranga y'ishuri. Ariko ubu batwirukanye mu nzu. Ubu buzima bwacu buri mu kaga. Niyo mpamvu nsaba abantu kudufasha. Iki nicyo cyifuzo na mama we afite, dore ko ubumuga bwo kutumva afite bwatumye adapfa kubona akazi mu gihe n'ubucuruzi bari bafite bwashegeshwe na COVID-19. Yaje mu gihe yari ari kwishyura amafaranga menshi mu bitaro aho umugabo we yari arwariye kandi nta n'ubwishingizi bafite. Arashimira abakunzi ba Afrimax TV ku nkunga babateye nubwo umugabo we yaje gupfa. Ndashimira abakunzi ba Afrimax bamfashije kwita kuri Fred. Nubwo yapfuye ntako batari baragize, bamwitayeho cyane. Mbashimiye ku byo bakoze byose. Mushobora gufasha uyu muryango gusubiza ubuzima ku murongo munyuze kuri link ya givinglife.com. Link iri hejuru muri commentaire ibanza ndetse no muri description y'iyi nkuru. Batwirukanye mu nzu, ubuzima bwarahindutse, ubuzima bwabaye bubi, ariko ndasaba abagira neza ko bakongera bakadufasha. Ubuzima bugira inzitizi zibubuza kugera ku ntego z'ahazaza, ariko abakomeza umugambi wabo bafite amahirwe menshi yo kuzabona umugisha wabo. Mwakoze kudukurikira. Iyi ni Afrimax TV, njyewe ndi Ngabo Jules Jean Pasteur. Nibuke gukora subscribe.